abantu mwese mukora betting twabazaniye website nziza yitwa oyebet.com tuweza prediction enye buri munsi bazifite kugeza ku kigero cya 90%. Kugibona izi prediction rero usabwa iki kufata bonus yo 300,000 cyangwa se 15,000 ku kwezi. Nkuko mubibona rero ayo na matike yagiye atsinda mu bihe bigiye bitandukanye hamwe na oyebet.com hakomeje kugenda hakorwa imiti myinshi igitandukanye. Rero injira uyu munsi kuri oyebet.com ngize ikibazo cyangwa se ushaka gusobanuza uratwandikira cyangwa duhamagara kuri iyo nimero murimo murabona iratambuka kuri za screen zanyu cyangwa se uce muri description y'iyi nkuru harimo link ya oyebet.com ikandeho maze winjire. Niko bimeze hamwe na oyebet.com your home of prediction. Nyemerera tuzingurane ikizingo cy'amakuru twerekeze mu makipe ya hano mu gihugu cy'u Rwanda turebere hamwe ibirimo kugenda bivugwa. Amakuru ni menshi cyane, ni amakuru ya Sport TV twibanda ku mupira mu Rwanda tukakubyira ngo bimeze bite. Nyemerera umfashe tuzingure uyu muzingo. Imbere yanjye mfite amadosiye menshi cyane tugiye kugenda tuganiraho harimo nibaruwa ya FIFA impuza amashyirahamwe y'umupira w'amaguru ku isi. Gusa icyo wamenya iyi baruwa iri hano mu Rwanda muri ekipe ikomeye cyane kandi y'ikigugu, ni ibaruwa itari nziza nyuma y'ibibazo iyi ekipe yarimazemo iminsi. FIFA itabiciye ku ruhande nayo iraza isomberezamo ikubita icumu mu gisebe cyangwa se irongera irayitoneka ndetse bisa n'ibizura akaboze muri iyi ekipe. Nyemerera tuze kubirebera hamwe nze kuba mbikuvira imuzini muzingo. Ese iyi baruwa yaje kuziye mpamvu ni ngute bisanze ahantu? Byinshi tugiye kugenda tubirebera hamwe. Nyemerere kandi tuze kwinjirana muri ekipe ya Rayon Sports nyine ubwo na niyo tukirimo. Muri ekipe ya Rayon Sports turaza kurebera hamwe umwe mu bayobozi b'iyi ekipe yagize ibyo atangaza ndetse asezeranya abakunzi b'iyi ekipe ikintu gikomeye. Umukinyi Kalisa Rashid wo muri iyi ekipe ya Rayon Sports yamaze gutangaza amagambo akomeye ndetse anahishura uko yakinye umukino wa Al Ahly Bengazi arimo kwiyumva. Gusa yari amahitamo y'umutoza kumushyira mu kibuga, ariko nyine ibyo yamaze kubatangaza bitanga ukuri ndetse bikerekana imitekerereze cyangwa se karikire zo gusoma umukino Zayamen Zafan. Nyemerera izo ngingo zose ngerageje gucagagura tuze kuzumvira hamwe, tuze kuziramburira hamwe ntiza iminota mikeya cyane ubundi twibanire. Gusa nanone dukurikira uherereye mu majyepfo amajyaruguru y'iburasirazuba uburengera bwaryo, ndagushimiye cyane kandi uri uw'agaciro kenshi cyane, uri uwo kubahwa. Nimba wamaze kubukanda subscribe ni buturi munsi ya video, ni byiza cyane nyine kugira tuzajye twibanira. Nimba wamaze kubikora ngutyo ndagushimiye cyane cyane, muri abagaciro kenshi cyane kandi murabo kubahwa. Kubw'iyo mpamvu rero muri abagaciro nyine niyo mpamvu ngomba kubahereza iby'agaciro, dore iby'agaciro nzanye kandi karemereye. Reka nkurangira ahantu ngomba gusarura inoti. Ukora bettingi amafaranga yawe yarakuvunye ugasanga arasize umugore n'abana bakuvuyeho, ndagira nkubwire ko twabazaniye umuti. Umuti nta wundi, ntabwo ari umuti unyobwa cyangwa se ngo ni umuti ushaririye. Ni website nziza oyebet.com. ahangaha wowe tuguhereza prediction enye buri munsi ziba zifite kugeza ku kigero cya 90% cyo kuba zatsinda. Ndaje nguhereza ibanga ariko icyo usabwa ari kugira ubone izi prediction abonoma 600,000 ku cyumweru cyangwa se 15,000 ku kwezi. Ken ufite ibibazo cyangwa se ari ibintu ushaka gusobanuza duhamagare kuri iyo nimero iranyura kuri za screen zanyu, cyangwa se uce muri description y'iyi nkuru urabonamo link ya oyebet.com uyikandeho maze wiyandikishe. Ibanga nababwiraga ni iri, wowe numara kujya kuri oyebet umaze gufata abonema yawe cyangwa subscription ikubereye, wowe urahita ubona prediction. Prediction is bagira ku isaha saa 5 hari abantu bajya binjira nka saa 2 bakambaza bakatubwira bati turi kwibona no prediction zejo. Yego nibyo, prediction is bagira ku isaha saa 5. Wowe ku isaha saa 5 prediction nizi hajya urafata ari amakipe ushaka kuyashira ku mapara atandukanye, na amakipe ane ushaka gukora amapara ane cyangwa se ufata amakipe abiri yashire ku ipari imwe na yana abiri yashire ku ipari imwe nyine kugira ngo ugire amapari agiye atandukanye. Ni gutyo biba bimeze hamwe na oyebet.com your home of prediction. Abantu benshi bamaze kuba bakiri wowe reka kwinangira umutima, ubundi se gushora 600,000 ukabikuriramo umunsi umwe cyangwa ukanabikuba kandi uzabikoresha icyumweru cyose
15 uzabikoresha ukwezi kose. Ya ni ngutyo rero ni ngutyo nawe watunga amafaranga reka hakwiheba nyemerera twinjirane nanone nyine mu nkuru mu buryo urambuye ubwo nifashe umwanya wo kubarangira hano tugomba kugenda dukura inoti mu buryo uremereye cyane nyemerera twinjirane nyine muri aya makipe ndetse n'ibyibaruwa ya FIFA turaza kuba tuganiraho rwose turaza kuba tuyiganira ariko reka mbanze mpere kuri aya makuru ni gikundiro yanyu kandi muba mukunda muri benshi umwe mu bayobozi rero w'abafana bariyo sport yasabye abo basigaye abo basangiye gukunda iyi equipe ko bakwiringagiza agahinda batewe n'umukino wa Al Hilal Benghazi watumye batagira mu matsinda ya CAF Confederation Cup nkuko babyifuzaga rero ni umukino wo kwishyura wa teye agahinda buri wese wo muri iyi equipe ifanwa na bicano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse bitagishidikanywaho kuva ku buyobozi bwo hejuru kugeza ku mufana Shimimana Emmanuel Matic uyobora ihuriro ry'amatsinda ry'abafana ba Rayon Sport yabwiye ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bya hano mu gihugu cy'u Rwanda ko abafana bakwiye kwirengagiza ibyabaye bakagakomeza gushyigikira equipe yabo aho yagize ati ntabwo kudakomeza kwa Rayon Sport kwa kagombye kuba ikibazo kuko Al Hilal Sport Club ntabwo yari ekipe yoroshye yego byari amahirwe kuri twese kuko twari mu rugo ariko gutsindwa ni ekipe ntabwo byagakwiye kuba byacitse twavuye ku kibuga abantu bose babona ko buri wese yari yagerageje gukora ibyo asabwa ni umwaku twagize ni ukuba twararamutse nabi ayo niyo magambo Yanshimimana Matic yoboye ihuriro cyangwa se amahuriro y'abafana ba Rayon Sport ni ngutyo we yaje kuba abitangaza kimwe n'andi magambo menshi yagiye atangaza ku Savirite TV nyine twabahitiyemo ibyo ngibyo rero umukinyi Kalisa Rashidi niwe nababwiraga yamaze kuba atangaza nyine uko yakinye umukino wa Al Benghazi yiyumva mu gihe benshi bakunzi ba Rayon Sport bakiri mu gahinda batewe no kutagera mu matsinda ya CAF Confederation Cup muri uyu mwaka umukinyi wayo wo hagati Kalisa Rashidi yatangaje ko umukino wabaye muri iri rushanwa nyine yawukinye afite imvune akarinda arangiza match byanatumye ahusha penalty y'ingenzi yakuyemo iyi equipe mu kiganiro ku munsi wejo yagiranye na Radio 1 kuri kuwa kane Prito yakigiranye na Radio 1 kuwa kane Kalisa yavuze ko uriya mukino wa Al Hilal Benghazi wo kuwa 30 nzeri yawukinye afite imvune arinda urangira nyamara yari gutanga umwanya ku bandi nkamvuye kure Emmanuel Mano bagatanga umusanzu wabo yagize ati mu gice cya mbere umukino wa Al Hilal Sport Club wa Al Benghazi hari ahantu nasimbutse ngo nabi nakiniyeho imvune ndinda ndangiza match aho narangirije match umukino ntabwo ntabwo haramera neza harambabaza niyo mpamvu haratangira imyitozo umukinyi yavuze ko arakora imyito uko nibwo yatangaje ko nyine yatangiye ko yari butangira imyitozo ku munsi wejo wasize kwa gatanu kandi koko niko byagenze bitegura umukino wa shampiyona na Marine Football Club uriwe kuri uyu munsi wo kwa gatandatu uyu mukinyi abajijwe kuri penalty yahushije yagize ati ntabwo aricyo kintu cyonyine cyabaye mu mukino ngo mvuge ngo wenda ngo iyo nyitsinda twari gukomeza hari byinshi byabuze hari amahirwe menshi twarase hari ugutsindwa igitego kare ndetse anavuga ko aricyo kintu kishe uriya mukino ni byinshi byaranze rero uriya mukino ariko navuga ko ubuzima ntibuhagarare ngo navuga ko ubuzima ntibuhagarariye aha hariya dufite shampiyona dufite ibindi bintu birebire ibindi bintu biri imbere ni ngurukiro rero Kalisa Rashid yakomeje kugenda atangaza benshi mu bakunzi ba Rayon Sport baracyashinja umutoza Menezero Fan uburangare muri uriya mukino haba mu gusimbuza ndetse no gupanga abatera za penalty aho benshi bemeza ko abarimo Ruvumu na Ojera bagombaga kubanza gutera aho kubanza abarimo Mugisha Francois Master ndetse usanzwe adafite ubunararibonye mu gutera izi penalty ni ngurukiro bimeze ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sport reka twinjire ku byibaruwa ya FIFA
ngiyi baruwa ya FIFA rika tubyinjira niho rwose tubirebere hamwe ni mu gihe ekipe ya Kiyovu Sport imaze iminsi mu bibazo by'urudaca hagati ya General ndetse na mvukiye he Yovenal bitana ba mwana ndetse batirana amagambo mu buryo bukomeye cyane rero umukinyi wayo uwo mukinyi bamwita Muzamiru Matiaba yareze Kiyovu mu minsi yasize yareze Kiyovu Sport muri FIFA ndetse anarayitsinda ubu Kiyovu Sport irasabwa kwishyura arenga miliyoni 11 kuri uyu musore w'umugande nyuma y'ibibazo bimaze iminsi bivugwa hariho hoteli babagamo irimo kubishyuza miliyoni zirenze ijana bityo uwitwa mvugiye Yovenal ndetse na General kubakaba barimo kurushaho kutumvikana neza ndetse mvugiye Yovenal akaba yamaze kwaka bisi yari yarahaye Kiyovu akaba yamaze kuyambura ubu ngo bikaba iri mu biganza bye rero uyu General yaramaze imisa atangaje ko association nyine ari ubu ngubu ifite Kiyovu Sport aho ngo yabaye yambuwe company gusa hari ibaruwa twabasomeye ubuyobozi wa company cyangwa se Yovenal yandikiye uyu General amubwira ko agomba kubanza yasobanukirwa amategeko agenga company ndetse na association ubundi akabona kuba yamuhagarika gusa ni ibibazo by'urudaca muri equipe ya Kiyovu Sport nyine ariko FIFA yaje kwandika ibaruwa ikubiyemo ibi byose tugerageje guhina ko bacuwe miliyoni 11 nyine ni ibaruwa FIFA yanditse yohereza muri Ferwafa ihita ihereza Kiyovu Sport kuko FIFA ntabwo yandikira ikipe uko yandikira nyine abashinzwe umupira w'amaguru aho iwanyu ni gutyo byagenze rero Muzamiru Matiaba akaba yamaze gutsinda Kiyovu kubera uburyo bamwirukanyemo butujuje amategeko dakurikije amategeko ndetse n'imishahara atari yarahembwe zingana na miliyoni 11 z'amafaranga y'u Rwanda kuri uyu musore Kiyovu Sport ikomeje kugeranirwa bikomeje kwigendekera nabi mukomeze mugira ibihe byiza byinshi turakomeza kugenda tubikorako ndetse tubabwira ngo bimeze bite hirya no hino mukomeze mugira ibihe byiza mu minsi mubana natwe munakanda subscribe nabashimiye.